Yo, bano bakurikiranye EBS, welcome back again. This is Eden Broadcasting Service cyangwa se EBS mu magambo magufi. Njyewe nitwa Ice cyangwa Eric, and hano turi kumwe na muntu twatumiye. Reka atangira abibwira. Nkuko mugiye munzi, niri kwa DJ Child B, ariko kuri Instagram nkabankoresha Child B Point 250. Nkaba nkunda nyine gukora ibintu by'umuziki, nkunda umuziki. Je ne sais pas si vous avez un petit peu de musique. Je suis un petit peu de musique. Je suis un petit peu de musique. Je suis un petit peu de Gospel music nyibamo cyane kandi biri mu bintu ngenda nkunda cyane. Mu Rwanda arabanzi benshi ba Adrien Misigaro, arabanzi benshi ba Aline, Israel Mbonye, bagiye batandukanye ba Gabi Kamanzi, ariko mu Rwanda muri gospel ni we muhanzi ukwinspira ukora ibintu ukavuga ati uyu nguyu arabizi. Hano mu Rwanda ni nkaho nyine abahanzi bose bakora gospel nge bagenda banyisperinga bitewe n'ibikorwa bagenda bakora, gusa harimo abo usanga bagenda bakora ibikorwa bigenda bitandukanye, ariko nyine akeshi na keshi bitewe n'ukuntu nge ngenda mbibona indirimbo za Israel Mbonye ndazikunda cyane. Nibivuze ko n'izindi nazikunda, ariko nyine muri njyewe ndazikunda cyane. Urazikunda Israel Mbonye, ni umuhanzi mwiza abantu baragenda bamukunda hariya kabisa, nanjye ndabizi. Ariko se ni ikihe kintu ujya ureba muri gospel ukavuga kino kintu nk'abantu bakora gospel si cyagakwiye kuba kiri muri gospel? Akeshi na keshi usanga gospel usanga bamwe nyine batabizamukamo cyane cyangwa ibintu nk'ibi ngibi, ariko nyine iyo ngiye nkareba cyane cyane ibitaramo bagenda bakora ni bike cyane kurusha wenda kuba wabona abandi bahanzi bandi bakora ibindi. Nyine icyo ngiye mbona cyakwiyongera ni ukugenda bakora ibitaramo cyane, kandi nyine nzi ko abantu benshi babikunda ku gospel. Ni ikintu iyo urebye ubona ari ikintu kigenda gikomeye cyane, kandi ya abenshi bakunda gospel cyane cyane ibitaramo wenda bagenda babyongera bikagenda biba byinshi kandi bikagenda bibera ahantu hagenda hatandukanye. Hari amakorali agiye atandukanye agerageza gukora ibitaramo harimo za Healing Worship Team, hari Gisubizo, Ambassadors, ariko maze igenda nabo wumva hari icyo bita Maranatha Today. Ariko ikintu kigiye gihari ibitaramo byabo barabyitabira, ariko I don't think bafite wenda support iva mu bantu batandukanye. Icyo cyaba ari ikibazo gituma badakora music yabo ngo bajye bategura ibitaramo kenshi mu mwaka. Ya ndakeka ukuntu nk'uko ngoko, ariko nyine njye nagiye nkurikirana ibitaramo byinshi bya healing worship, kuko akeshi nyine ubona ari ibintu bagenda bakora cyane. Sinzi niba ari kubera wenda ari ibyabo nkunda kureba cyane, hari n'ibindi, ariko nyine mbabona bagenda nyine babikora neza. Akeshi nyine nkaba mbona bakomerezaho, ndetse n'abandi nyine bakaba bagenda nabo bafatiraho, ndetse bakanagenda bafashanya. Akeshi biravugwa ko mu Rwanda mu mwaka usozwa mu kwa 12 Hillsong izabiri hano mu Rwanda. Sinzi nimba ari Hillsong Australia cyangwa Hillsong United yo mu Burayi zunguza. Hillsong United, okay. Ni cyo kintu twespectinga buriya nago uyibamo, ariko uzi experience bafite in gospel music, ariko nicyo kintu twebwe tugiye kwespectinga today from them. Tuzavuga azaza hari abantu bameze gute, bizaba bimeze gute bariya bo rwose, like kwexpectinga ko bizaba ari ibintu byiza byiza cyane. Ariko nyine ikintu nabwira abahanzi bandi ba gospel, ndumva nta muhanzi n'umwe wazaburamo, kuko bari abantu music yabo uburyo indirimbo zabo zigiye zimera bazaza wenda nabo bazafatiraho nk'akantu kaka idea, kuko nje nagiye mbona performances zabo like videos online, kandi ndabizi abantu benshi bagendaga bareba indirimbo zabo ukuntu zigenda zimera. Akeshi abenshi bagiye bakitabira, kandi ndabizi twese tuzaba turiyo n'abandi bantu bose bazaba bariyo, tuzagenda nyine tureba ibintu by'impinduka ukuntu imiziki yabo igenda imeze igenda ikorwa, kandi nkaba numva nyine nari kwitwazafatiraho indirimbo akeshi bakagenda. Ariko hari ikindi kintu njya mbona, like indirimbo uburyo bazikoramo usanga the way music nyine igenda imera ishobora kuba itari nyine itari nziza cyane, ariko
Still baririmba neza ariko indirimbo zigenda like umuhanzi ashobora gukora indirimbo yakora nk'indi like ukagenda ubona agenda asubiramo ibintu bigenda bibari kimwe. Icyo ngicyo wenda mbere ko twinjira ku kindi kibazo mfite, hari ikintu bita live recording. Mu Rwanda hano baragerageza gukora live recording, ariko iyo bagiye gukora live performance barakubita ingoma. A friend of mine yigeze kumbwira ngo ziba zisa nk'amadebe, ingoma ukumva nyine biri kwivanga byose, bahita bashatse kujyana mu buryo bwihuta. Kuki tutaragira a gospel show cyangwa a gospel concert ifite that music iri good ku buryo umuntu ayumva uburyo bari kwikinaho ngo bakayumva ko ari nabwo buryo iri gukinwa mu like isanzwe ikoze mu busanzwe? Nkurikije ako kantu ugenda uvuga, hari uburyo like iyo urebye Hillsong indirimbo zabo ukuntu zigenda zimeze, hari uburyo ubona indirimbo bari kuyiyumvamo, haba kuwucuranga haba kuririmba, ukagenda ubona nyine ni ikintu kikurimo muri wowe, ntabwo ari ikintu uri gukora nk'aho uri kwikiza, ni ikintu wakora ku buryo abandi bana bo bakireba akeshi bagenda nyine bahinduka muri bo. Kuko njye numva umuziki wa gospel hano wagenda umera like niba utekereje kwandika nk'indirimbo ukagenda nk'ahantu nko muri studio wenda ukaba ugiye kuyikora, ndumva muri studio byajya bikorwa neza, uyiririmba no ku buryo bajya gukora na show ahantu ukabona ni ikintu kiri muri wowe, ni passion ufitiye ikintu uri kugikora, ntabwo uri kugihatiriza muri wowe, ahubwo ni nk'aho hari ikintu wakora ku buryo n'umuntu wareba iyo gospel yawe y'indirimbo waba wakoze bikaba byatuma nyine yanahinduka. Mu Rwanda ejo bundi kuri tariki 20 z'uku kwezi kwa 10 hari icyo bita live record ya Imasoro ya Chubaka Justin, azaba ari kumwe n'abandi bantu b'abahanzi batandukanye, azaba ari gukora. Reka twitege turebe ko izaba the that music to expecting ko tubona hari hanze. Let us see what he's bringing for us. Ariko dukomeza hari ikibazo kimwe nashaka kukubaza then tugasoza. Ikibazo kimeze ngo Don Moon yaje mu Rwanda, Snatch yaje mu Rwanda, and so many other gospel artists across the world have been here in Rwanda. Ni iki kintu twespecting ko kizaba kiri different kuri Hillsongs mu Rwanda this year? Kintu twespecting kuri Hillsong, usually ibyo bitaramo byabo we keshi nago nagiye mbikurikirana mukuntu, ariko icyo nzi cyo cya Hillsong like show is a be rocking ili perfect kuko Hillsong nkuko yizi nawe twe expecting twese ibyiza kandi ndabizi ni ibyiza bizaba birimo Hillsong. Indirimbo zabo zose twese turazizi, inyishi zabo zose ndazizi, like indirimbo zabo zose ndumva nta nimwe nazi, wenda iyo nazi bisandirimbo sanga ukuntu, ariko nyine inyinshi ndazizi. Ni expecting ko bizaba ari byiza kandi nkaba ni encouraging buri wese kuzajyayo, izaba ari show nziza kandi nta muntu n'umwe numva utazakubikunda kabisa. Mu Rwanda hari abantu bajyaga bakora umuziki ujya kumera nkawo, no I'm sorry, bakora umuziki ujya kumera nkawo ba Hillsongs, abo ngabo babitaga Beautiful Ashes Today, led by Kavutseneza Olivier. Man, today he's the founder of Prayer House mu Rwanda. Hano niwe wazanye Prayer House all the way from the United States iri mu Rwanda today. Iyo music to expecting ko bazapataninga nawo cyangwa they're not gonna do that? Maybe bishobora kuzaba, gusa ikindi nagarukaho kuri Hillsong, yeah, they are perfect. Like songs zabo ndumva nta muntu utakwifuza kuzireba, show yabo. Actually, those guys, let them keep it up because they are making it, and we hope that time like bizagaragara neza, bibaye byiza nabo bazagira mo performance kuko Beautiful Ashes, yeah, they are good. Whoa. Bari hose wana barareba this video, they are good, and thank you. It was a good time to have you. Yeah, thank you so much. And it was a blessing to have you discussing this. And yeah, byari ibintu byiza cyane kabisa. Yeah, may God bless you.